Rero buriya nari ndimo ndakubwira mu kanya, inaha hose ndazwi. Ntabwo ujya wumva umugabo bita Papa Cyangwe? Ni wese. Rero ibyo wumva ngo nagiye za Mombasa, inaha birirwa bivugira, ntabwo baba babeshya. Ndagenda nkoza, hari ibyo mba ngomba kudeduwana. Ariko papa, si uri kwishyura? Reka reka. Rero buriya ni icyo ngukundira. Nanone icyo utaruzi, we nunakura uzaba umunyarwenya, uransetsa nkajya hasi. Ubu urabona umuntu w'umugabo nakwishyushya ku mwana wanjye? Rero aya maduka yose ubona inaha, ayo yose ninde uyakuriye? Aha ndumva unabizi, inaha hose inandazwi. Sinzi ukuntu nabikora, gusa wowe ikintu kizabikwemeza, turenda kwigira muri Amerika, urumva? Rero nibyo nakubwira, tuzajya muri Amerika musuke dread, tuzagaruka inaha dutwika, tuzaza ku kibuga cy'indege ducanye. Ewana, umva, sinzi ukuntu nabikubwira, gusa nyine wowe uzajya ugenda ubibona bimwe na bimwe. Si ujya ubona cya gihe mba ndengera epfira mu kabande, bagiye mu gasantere kukuzanira iki? Amafaranga. Ibyo rero Mwiriwe, yewe. nakubwira. Mwiriwe. Yewe mugabo, muraho neza? Uraho. Bimeze bite se? Bimeze gutya nyine. Nanjye kura bya bintu byanjye. Bya bintu byawe? Umva, nicyo cyari kicyangenzaga, nta kindi kintu cyari. Uragira ngo uneze umwana n'umugore we wakituza, nubwo buje umwutuza kuvuga cyane. Nihanganye. Nyine umurimo w'umwenda ndabyumva, ariko ujya ugenza Ishyura gake. rero. Genza gake yanjye. Cyangwa ingwate yanjye nkijyane. Urayima se? Waretse kuneza Tubisakuze se? Tubisakuze? Umwana. Ibyo birabaye, ugira aho ubivuza rero. Kintazi gusa. Kijya aho ngaho kirye. Genda nyine, n'isi ikindi nicyo uri kumva. Ngenda yitwaye, niko nabaye. Genda nyine. Ese papa, kiriya televiziyo bayitwara? Ndetse ntabwo wajya kubona yuko ureba ari akantu gato cyane. Buriya noneho uzi ikintu bagiye kuzana, icyo bita projecteur, tuzajya turebera ku gikuta, nzane StarTimes, tujye twireba match zo mu Rwanda. Urumva atari byiza se? Rero ntukagira ikibazo. Buriya rero, buriya nyine agiye kutuzanira projecteur. Gusa urumva, urabona hano nk'umuntu ubayoboje inkoni y'icyuma baranyubaha, kandi sindi igitifu. Ibyo rero bibatera ishyari. Ukanigendere, batazarinda banansanga bakanyica. Gusa nihagira umuntu uza, umubwire ko nahari, urumva? Kandi ugume ku rugo. Noneho mwana yanjye, ka kagabo kanyamwijine y'amazi yanjye ntabwo kari buze kunyira uyu munsi. Mwiriwe. Niwe. Poporesha. Yaragiye kera. Ntabwo uzabona yagiye, nayo yigire, nzamufata azanyishyura. Mana, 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 kariya kanyambuye amafaranga yanjye ibiri yose ngafasha. Kariya kagabo kafashije agasekwa agasekwa. Ariko sha, wowe uratwishyura, kandi iyo urya amafaranga yacu uba uyarya nk'inka ry'urubingo. Yishyura, yishyura, ishyura. Ubuse iryo ibiri ryanjye njyewe urarinyishyura rya? Ishyura, ishyura, ishyura. Mushobora gusakuza, hari ikigabo hano kikije kandi kirimo 100,000. Nawe se kurimo mwenda Make se? Angahe? Ishyura, ishyura. Mugeze gake nyine. Umuntu yaravuze ishyura, ishyura, ishyura. Mugiye kumubishyura, mwagiye Mushake mukice. Umva, njyewe nta kintu nsigaranye no mu rugo. Ishyura. Dore nk'uriya mugabo mureshya, ejo bundi furati yanjye arayijyanye. Kutwishyura gusa. Ubundi ureba nabi, turanakugabanya. Ishyura we, ishyura we. Nyine umuntu yashakira, ariko mutubabarire. Gira vuba amaso, umuntu yarahombye kubera wowe agafu. Yaraducitse abajura, Abashatse bo muri kwishyura abakobwa mu Twishyura we. Erega ndayabashakira, ariko mugenzi. Umva rero mbabwire, umva mbabwire, mwumve mbabwire, mwumve mbabwire. Tukagabanya. Mbahereza ibinapa, kuko mu rugo nta kintu duhe. Kandi nyine ndi kurangira. Gakuramo. We jya hariya. Kiburera kakuremo sha. Nakabonye ku kantu, nakabonye. Ntabwo kancika. Azaza kambura. Akomanda. Tanga iby'abandi. Kuramo vuba. Tanga. Mbese ubu ndacaye. Tanga, ariko uraca heza ibyo. Kugira ni ukwishyura, ujye ubimenya sha. Kazaba karya imyenda y'abantu. Ubu se iryo ibiri ry'umugore wanjye ubu ngubu? Nyine uzi. Wowe uzi ko umugabo Wambabare, wowe ukabyara, wambabare, akuzuba mugabo Ese wanjye. papa, ko wambaye ibi? Ndetse urabona izuba ritari kuva, harashyushye cyane rwose. Nawe genda wiyambura wowe. Baguheka amata. Turi muri siporo, ntabwo ureba uruje yarumetse se? Wambabariye koko, ubwo tujyana nyakubahwa. Ese papa, nanjye ngiye muri siporo. Cyana cya so n'u Rwanda.